turakunezerewe bw'umunsi mwiza wateguye umunsi w'umugisha umunsi w'umunezero umunsi w'ibyishimo data nyemerera rero ubane natwe kandi uduhe ibihe byiza turi muri iki giteraniro cyiza ahantu washimye yuko buri muntu wese ahishimira kandi akahagirira umunezero nyemerera rero data n'ukuri ubane natwe ubane n'uyoboye gahunda zose zigiye gukorerwa ahangaha mana uziwemo nk'imana kandi ubuntu bwawe bugomeze bubaha hantu data turagushimiye yuko uri mu ruhande rwacu nta mubisha niyo mpamvu tukwinginze cyane rero kugira ngo ibi bihe byiza tugiye kugirira ahantu bitubere by'umunezero bisabye nize mu mazina atatu imana data umwana n'umwuka wera amen Rokumi.
Nishimiye kukubona. Nabonye abakumirizi bacu baje bansanga barambwira bati inshuti y'umuryango Pierre arimo aravunyisha. Nanjye ndababwira nti nyamuneka nimumwugururire kubera ko nsanzwe ari inshuti y'umuryango, nagira ngo nongere muramutse kandi nguhe ikaze umuryango Nzeyumuremyi. Amahoro. Yesu ashimwe. Murakomeye. Yego. Natwe turi aho turashima Imana mu muryango kandi dufite umugisha mu muryango kuko twagiye kukubona. Turakwishimiye kandi nsabe umuryango wose wongere ukwereke ko tukwishimiye. Twakiriye icyarugubwe neza, nagira ngo wakire mu muryango wumve ikaze. Turaza gutarama tunaganije iwacu. Urabizi yuko dutarama, turakomeza no kumva intore zidutaramira. Urabizi ko kuva kera ariko iwacu tubayeho. Igitaramo cy'iwacu urakizi, kirakesha. Turakwishimiye. Yego. Sogongera ariko ntugire ngo uraza gusogongera gusa, ahubwo uranasoma rwose. Ubwo buki bwo mu bwishaza urabwumva? Asa n'ubwo mu kinyaga. Reka turegeranye. Maze rero unyemerere baze kuzitura, hanyuma bakirize imfura zose mwagendanye. Kandi urabona ko yaje gusanga, komeza uryoherwe n'igitaramo. Urakoze cyane. Nishimye. Kandi twagendanye mwampere rero musaza amashyi rwose kureba twakiriye neza. Ndagushimira ukuntu mwatwakiriye nahaga mu bwishaza, ariko ntabwo ari ubwa mbere, ntabwo byarumbwiye. Nsanzwe mpagenda, nsanzwe muri inshuti, tukaba dufite n'abavandimwe. Ndagushimiye rero icyicaro cyiza baduhaye, amazimano arimo kugenda tugeraho, ariko ntabwo ndibashimira mwiriro. Nuko gusa mu Kinyarwanda iyo umuntu yishimye arashima. Umusangiza w'amagambo yigeze kuvuga ati twakiriye abashyitsi basoza igitaramo, muhiga mwihigura, munategura iminsi mikuru iri imbere ari ivuka ry'umukiza wacu Yesu Kristo, ari n'umwaka twiteguye babiri ba kusinderaga. Watera ibivuga uti ntabwo batunguye, ati ni nayo mpamvu ari urushano bayishyiye. Ariko natwe iwacu iyo tugiye ku nshuti, ku bavandimwe, kandi tuzi ko afite n'ibirori, intwererano mu Kinyarwanda irasanzwe. Mbere rero kugira ngo nze kubwira icyatumye ndi kumwe n'imbaga ingana gutya, nagira ngo mbanze nguhe intwererano nahawe n'umubyeyi bazanye kugezeho.
Ngaho tubwire uko yumvise. Ese iri jambo
yarikomeza cyangwa se agende areba aho yagukurira indi Комеза тугира, макурега. Уасовице навго. И насовице. Еко. Будем хамбреро. Нагуваю ухи, индеж жабагати. Еко. Армунгия закудя усамудени. Арадиенда. Каждый день я могу, каждый день я могу сесть, потребуется, обутума, день другой день сесть. То самое могу, погуру могу, каждый раз сангаку. Я хочу думать, если я занялся на самом день, я могу сажать на дому обида, могу говорить на самом обида. Мать могу делать медиша, каждый день я сесть. Nubwo watudeviye ugatuma duca ku ruhande tukareka ibyo twarimo tuganira bindi ariko wari ufite ikibazo ya nyirasenge gusa abandi bose barabyemera ko yaje twamukwemerera rwose ariko nta kindi kikwemerera ntabwo nigeze kukubwira yuko akiri mutoya Ariko nta mpamvu yatuza kumukwemerera. Iwacu rero umukobwa ariko nawe yagowe. Umukobwa ntabwo yagowe. Kugeza yageze imbere imwe ngira ngo yigire gusubira ariko. Abo ndaba mwikoreje cyane. Oya nta muntu yarahameze n'ibyema. Ariko ndashimye rero. Rwose reka nsaba umuryango wanjye ngushimire. Umuryango wacu ugira ubuntu rwose. Ugira ubuntu. Ntabwo rero rwose navuga ngo kandi iyo umuntu adafite umuntu aragisaba kandi agahabwa imyanzuro yose umwana we umusabye arahabwa. Ngaho komeza. Munyemereye umugeni. Kandi iwacu kwa Rukara tuzi yuko iyo umuntu yemereye umugeni amukosha Урашака тугу кош. Зракуйни.
Музыка, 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 музыка.
bare batemba uhamari wokuri naramubonya gorori kimero akebutsa ndehe sendo yicyo kibibi icyaha mu bibimbuye mu buhanga ikikamura ngiza mu gituza ikikamutemera mu mukondo numvi nkongi ndemye mikome ikibatsi kimama mu gihumbi n'igicu mbigicu nitunze n'igicayi niro cy'urukundo ya rugukwi zahoruka ko ntuhunakaguke ngo urwikure ukarwite geza rugatwika ukumuririmba ugashyururimbi ukumuririmba ugashyururimbi ijoro rikimuku kimurata uwanyira nurainibihinda akamumwanya namuhe irahabugihumura umuhunzu kira nkimuhugiyeho namuho nyavuno murimbo andabuzwa tangira karirimbo sanzariho kuzandatuza nkomeza kuvuwo muhogwa tunzu uko nakara ngahamiye ibyo byiza nsuhuma wese mugwa mu byano nsanzari juru ry'umwezi nahanjye mpimbira uwo mpato niko kumwe nubutijima ubw'urukundo nuruke nyerero rw'inkindi nkuhundi nkesha zezu mukwira nuruhi niro rw'abahanga nibutiyeho agashuru ngutazi nkaranzirera makombe n'umukandire uhutamwe yubona yitiranwa na se bivuze yuko bari bameze gutya kubwira iyo mpamvu rero hari indi jambo ndimo kubwira uri mukuru nagira ngo uze kwegera Diane ndikubwire umwegereye kandi kuko wasabye ko wamuramutsa sekone ntiyigeze kuvuga ibyo aba bantu basanze ku marembo none ndabona nta hamwe bari kubikora ariko ntacyo bitwaye mukuru Diane rero nguyu uwo wasabye umusabira Alfredi kandi wasabye kumuramutsa ariyo muramutse yongera ajye gucunda Ushaka terabiri ibyo binyaruke abasore twagiye dufite abashyikirije mbona mu bacu
Thank you.
ababyeyi mwisubire mu byimbo byacu karo ntibagiwe rwose ntibagiwe rwose Ibonekeje no kubanira izaye
Come on,
Anima, asumire, umuryango.
z'akazi abye yarakoze komeje gushimana naye gushimana byiza iyo kwitara mucacho yemerera rero kandi mwiza n'ubwo byiza komeze bane natwe ugendane natwe ushoboze muri byose kandi data ubwo tuza kuba dushoje tuze kugomeza kuvuga izina ryawe tuvuga imbaraga zawe kugira neza ngaho reka ugendane na buri muntu wese kandi utange umugisha ku muntu wese wabaye muri ibi bintu byiza mana ubwo turi buze kuza gusoza tugomeze dushime izina ryawe gomeze bane natwe mu izina rya Yesu.